dagahinda kagasirimu kabaho umuntu ashobora kuba afite inzu ariko afite ikibazo cyuko nayo benda kwiteza cyamunara undafite ikibazo cyuko ari munza ariko akodesha buri muntu wese abafite intambara rwana umuntu ashobora kuba afite intambara yo kuba afite ibiryo ariko muganga yarumubwiye ngo uzibeshye ry'amavuta uzibeshye ry'umunyu uzibeshye ry'ibinibi uzararurangiye undakaba afite intambara yuko nta biryo afite nta muntu uri muri yesa adafite ikintu kimugoye buri muntu wese agira gahondesho ke umuntu ashobora kuba arwana no kuba atarashaka undakarwana no kuba barara bamuniga umwe ararwana no kuba nyine nta rubyara afite undi ari kurwana n'uko rufite ariko yabuze icyaruha hari n'ababisirengagiza bakidroga kugira ngo bajye furi ngo bajye horo kugira ngo nyine batiyumvisha ko ibyo bintu biri kuba ariko reka nkubwire biba biri kuba ntago kujya ibinya byatuma nyirinza atagusohora mu nzu ntago kujya ibinya byatuma umugore atahukana ntago kujya ibinya byatuma umugabo ataguca inyuma byose ni furi izo ni furi nta gahinda kagasirimu kaba ahubwo ijuru itatabaye nta wundi muntu wabyitambikamo Umwami Yesu nashimwe umwami Yesu nahimbazwe izina rye nanone rihabwa icyubahiro turamushimiye kuko ari umukozi w'umuhanga turamushimiye nanone kubw'uburinzi kandi turamushimiye kuko atajya buri uko abigenza ndumva nezerewe mu mutima hamwe no kugaruka kuri mikorofone ku gatuti ni amahirwe ni ubuntu imana ishimwe nje kukubwira ngo reka Yesu yohereze marayika ku buzima bwawe abirimbura igitare imana ishimwe muri make reka Yesu yohereze marayika reka ijuru ryohereze marayika ku buzima bwawe imana yo mu ijuru itugire neza turasoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 28 ni umurongo umwe wa mbere n'uwa kabiri gusa turasoma ariko nanone reka nongere mbibwire birashoboka ko ari bwo bwa mbere mbonye ni evangelist Sandrine wihoreye imana yo mu ijuru umugisha haranditse ngo nuko umunsi w'isabato ushize ku wa mbere w'iminsi irindwi umuseke wenda gutambika Mariya Magdalena na Mariya wundi bajya kureba cya gituro habaho igishyitsi cyinshi kuko marayika w'umwami imana yari amanutse avuye mu ijuru abirindura igitare akicaraho ndasubiramo habaho igishyitsi cyinshi kuko marayika w'umwami imana yari amanutse avuye mu ijuru abirindura igitare akicaraho imana ishimye cyane Yesu nashimye cyane ndashimira imana kubwira ijambo ni ijambo imana ishyize ku mutima wanjye ndikumva riri kumfasha muri iki gihe ni inkuru cyangwa se ni ijambo dusomye mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ndashimira imana kubwe kubera ko umwuka w'imana yaramukoresheje cyangwa se imana yaramukoresheje agenda yandika ibintu byinshi bigiye bitandukanye kuko yabanye na Yesu yagendanye na Yesu ntago ari inkuru yabwiwe ahubwo ni ibintu byabaye yirebera ibyinshi byagiye biba yirebera imana itugire neza hanyuma iyi nkuru ni inkuru yo kuzuka kwa Yesu ngira ngo inkuru za Yesu ukuntu yavutse murazizi marayika w'imana asanga Mariya amubonekera amubwira ngo ni ukuri dore uzasama inda kandi uzabyara umwana w'umuhungu uzamwita Yesu hanyuma Mariya arimo arahakana cyane avuga ati se nzasama gute ko nta mugabo ngira ko ndisuge imana iturengere cyane hanyuma Yesu rero byaratinze ariko aza kuza nta nubwo byatinze aza kuvuka aje kuvuka igihe kiragera amara imyaka 30 ari mu isi abaho mu buzima busanzwe reka bari ko mvuga atari yatangira kwinjira muri ministry hanyuma kuva yatangira ministry ku myaka 30 yaje kuza gupfa ku myaka 33 imana itugire neza bivuze ngo ministry yayimazemo imyaka 3 akora umurimo wa data nkuko yabivugaga ngo nkure gukora umurimo wa data akiri ku manywa imana mwije tugire neza hanyuma nanone igihe cyaje kugera aza kuza gupfa hanyuma amaze gupfa yagendanye n'abantu benshi cyane yagendanye n'intumwa 12 nkuko twazibonye muri bibiri cyangwa se nkuko tuzisoma umunsi ku munsi hanyuma agira n'abandi bantu bandi bagendanaga nawe cyane bamukurikiraga bitewe n'ibitangaza yakoze imana iturengere hanyuma kubera ko mu gihe cyashize abagore batabarwaga n'abana wasangaga Yesu ngo yahajije abantu 5,000 yahagije abantu 5,000 ariko ngo abagore n'abana batarimo bivuze ngo babaga barenze umubare bavuze hano muri bibiliya imana iturengere hanyuma muri iki gihe cyo kuza gupfa kwa Yesu abagore ntabwo babonye umwanya wo kujya kuzika ntabwo babonye umwanya wo kujya gushingura cyangwa se kujya yego kujya kuzika umurambo twe ariko tuvuga hanyuma aba bagore kubera ko bari inshuti cyangwa se babanye na Yesu igihe kinini nawe bamukurikira donc nabo bakundaga kuba bari mu kumwe nawe cyane kenshi hari bibiliya iravuze ngo yari Mariya Magdalena ndetse na Mariya wundi sinshatse kubavugaho ariko ikintu nshatse kugira ngo numvikanishe cyangwa se numvishe umwuka w'Imana ashyira ku mutima wanjye ngiki ntabwo bigize babona umwanya wo kujya gushingura ntabwo bigize babona umwanya wo kujya kunamira uyu murambo w'umwami ariko bibiliya iravuze ngo ni ukuri uko uwa mbere w'iminsi irindwi
nuko umunsi w'isabato ushize kuwa mbere w'iminsi irindwi abagore barifata bagura amavuta ahumura neza ahenze baranje babango ntabwo twabonye umwanya wo kujya kunamira umwami wacu reka tugende byibuze tujye gusiga umurambo tujye gusiga umurambo wa Yesu hanyuma baragenda bumvikana barabyumvikana bamaze kubyumvikana nta bagabo bigize babizamo ahubwo bo babiri baranje bawuje umugambi barawuhuza barangije baramanuka bajya ahantu kumva bakihagera baratangira bararanganya amaso barabazanya ngo mbese ko tumaze kuhagera umugambi wacu ko twawunogeje ko bimaze gukunda none n'indi uri buze kuza kutubirinduraho kino gitare imana iturengere cyane kuri iki gituro bakiri kureranganya amaso bakiri kuvugana bakiri kwibaza uko biri bugende bakiri kwibaza uko ikintu kigiye kuba bibiri yavuze ngo nuko ijuru ryohereza marayika imana ishimwe ijuru ryohereza marayika amaze kumanuka ngo abirindure igitare akicaraho mu yandi magambo marayika ajya kuza kumanuka ntago ijuru ryabanje kubwira abagore ngo tugiye kohereza ubufasha ntago ijuru ryabanje kubwira abagore ngo tugiye kohereza ubutabazi ahubwo hamwe no kwibaza byinshi ijuru ryahise ribona ko babaye committed rita ryohereza ubutabazi bwihuse imana iturengere cyane reka nkubwire ngo ugire ibintu wiyangaje gukora ugire ibintu uba committed kuri byo hanyuma uze kuza kubonamo ukuboko kw'imana ubone ko ijuru rigiye kuza kukwitaho rikaza kuza kugushyigikira imana iturengere cyane abagore ntago bigize bita ko bari abagore kandi bitemewe nta nubwo bigize bita ko hari umuntu wababona nta nubwo bigize bita ko hari amagambo yahaguruka muri karitsiye hari ubwo bigize bita ko hari ikindi kintu kindi cyangwa izindi namara zindi zabahagurukira bo ikintu bakoze babaye committed barangije bahita bahaguruka bajya kureba imva bajya kumva Yesu kugira ngo bajye gusiga umurambo imana iturengere cyane biravuze ngo nuko ijuru ryohereza marayika ahita ako kanya abirindura igitare akicaraho reka imana muri iki gitondo cyangwa se muri aya masaha ahuri bitewe n'aho uri imana yohereze marayika cyangwa se ijuru ryohereze marayika abirindura igitare kiri ku buzima bwawe gitumye utagenda cyangwa se gitumye ubuzima bwawe buhera ahantu hamwe hanyuma narangiza akicaraho naratangaye ndi gusomira ijambo kubirindura igitare ni kimwe no kukicaraho ni ikindi byarashobokaga ko marayika umwe w'imana aza akabirindura igitare gusa hanyuma akigendera akagisiga ku ruhande akigendera ariko kuba yakibirinduye akanacicaraho bivuze ngo izi mbaraga z'uyu mumarayika cyangwa se imbaraga z'ijuru zagombaga kugaragara kuri uyu mumarayika ari uko yabanje gufata igitare ari uko afashe iki gitare akakibirindura akakicaraho kukicaraho bivuze ngo yari akicaye hejuru ni nko kukibwira ngo ndacyahari noherejwe kuguhirika ndacyahari noherejwe kukugizayo ndacyahari noherejwe kukunyeganyeza ndacyahari noherejwe kukwigizayo mu buryo ubwo aribwo bwose ubyemere cyangwa ubyange nushaka no kongera kwikarakasa ndongera nkusunike imana iturengere cyane rero ijuru ryohereze marayika w'umusore ku buzima bwawe narangiza birindura igitare kiri ku buzima bwawe akicareho nakicaraho abantu baraza kumenya ko hari umumarayika ijuru ryohereje nakicaraho abantu baraza kumenya ko hari ubutabazi bwihuse imana yohereje nakicaraho barasobanukirwa neza ko mu ijuru hari imana yururukije ubutabazi imana mwije turengere cyane biravuze ngo ijuru ryohereje marayika ngo arangije aramanuka abirindura igitare akicaraho ndikumva mumeke kugira ngo imana igire ibintu yicare cyangwa se ijuru rigire marayika yohereza ku buzima bwawe kugira ngo agire ibintu yicare yakicarira ubukene yakicarira kwambara ubusa yakicarira ubukode yakicarira amagambo yakicarira indwara yakicarira igisuzuguro yakicarira buri kimwe kubera ko afite ubushobozi imana umunsi umwe Yesu umunsi umwe ari ku rugamba yigeze kuba ari mu gihe gikomeye cy'intambara nzabigarukaho arangije ijuru ryohereza marayika bitewe n'ukuntu Yesu yari yarwanya bizakomeye ijuru rihita ryohereza marayika nkwibutse ko kuvuga marayika w'umwami imana mu gihe cya kera mu isezerano rya kera yari Yesu mbese yari Yesu ntabwo uca ku ruhande kubera ko Yesu yari ataraza ngo ubuzima abe mu buzima cyangwa se manifesting Yesu yari ataramanuka bivuze ngo kuba ataramanuka ntibivuze ko atarahari iyo mu bibiliya mu isezerano rya kera yakoreshaga ngo marayika w'umwami imana byari bivuze Yesu neza neza hanyuma Yesu wari kurwana intambara bikomeye urugamba rwashyushye agiye kubona abona hari marayika muremure niko birivuga ngo yaramanutse aza vuba aza n'inkota aza n'ingoga Yesu kubera urugamba rwari rwamushyuhanye ngo arangije aramubaza ngo ndakubaza uri umwe mu bacu cyangwa ni uwo mu bacu imana iturengere cyane bivuze ngo iyo aza kuza kuba atari umwe mu bawe aba nawe yaramurangije kuko yari ari mu zindi mbaraga rero iteka ijuru iyo ryohereje marayika w'umwami imana hari izindi mbaraga imana iba yohereje imana iturengere hanyuma marayika atabaye yivuga vuba vuba aravuga ngo ni ukuri nje mu izina ry'uwiteka imana mana data batwese nje mu izina ry'uwiteka
nje mu izina rya nyiringabo arivuga yibwira Yesu akimara kubisumva yumva koko kwa muntu ari ku ruhande rwe Imana iturengera cyane rero nje kukubwira ngo uko bizasa kose ijuru ryohereze marayika w'umwami Imana ku buzima bwawe ijuru ryohereze marayika w'umwami Imana ku buzima bwawe abirindura igitare akicareho abirindura amagambo ayicareho abirindura ubukene abwicareho abirindura indwara azicareho abirindura igisuzuguro akicareho mu izina rya Yesu Imana iturengera cyane kabiri haravuze ngo habaho igishyitsi cyinshi kuko marayika w'umwami Imana yaramanutse avuye mu ijuru abirindura igitare akicaraho ishusho ye yasaga n'umurabyo n'imyenda ye yera nk'urubura Imana iturengere cyane ndashimira ijuru kubera ko rifite ingabo ubundi Imana yitwa nyiringabo Imana yitwa nyiringabo ubyangu byemere njambwira abantu ngo niba isi ifite igisirikare niba ubwami bwo mwisi bubaho bukagira ingabo niba ubwami bwo mwisi bubaho bukagira abatware niba ubwami bwo mwisi bubaho bukagira guverinoma n'ijuru rifite eta Imana iturengere cyane Alleluia. Imana yitegereje abagore ibona bamaze kuba committed. Imana yitegereje abagore isanga bamaze kumaramaza. Imana yitegereje abagore isanga bamaze gufata umwanzuro. Imana yitegereje abagore isanga bamaramaje. Irangisha ibonye ukuntu bashize amanga bamaramaje n'ukuntu bafashe urugendo batitaye ku kintu na kimwe. Imana nayo ihita ifata umwanzuro. Ihita yohereza marayika w'umusore ku buzima bwabo abirindura igitare akicaraho. Yesu turengere cyane nta ntambara n'imwe Imana itarwana ku buzima bwawe Imana yamwije turengere cyane nta gahinda na kamwe Imana itamara ku buzima bwawe Yesu turengere cyane nta gisuzugura Imana itakuraho umuntu nigize ntangazwa n'inkuru za Mordekayi na Hamani umunsi umwe Mordekayi akunda kwibera ku irembo iminsi yose y'ubuzima bwe kuva bagera muri iki gihugu kwa Asuwerusi Imana turengere cyane kuva bahagera yiberagaho ngaho niko akazi nta handi kubera katarazwi yarataramenyekana nta ngingo yamurengeraga na kintu kimwe yiberaga ku irembo iminsi yose y'ubuzima ariko ndashimira Imana ahantu umuntu ashobora kuba kuzi ku mwaka wa mbere ku mwaka wa kabiri burya ku mwaka wa gatatu yatungurwa no kuhavuye Imana iturengere cyane ubuzima bwose umuntu yaba kuzima cyangwa se abantu baba bakuzimo ku munsi wa mbere ku munsi wa kabiri ku mwaka wa mbere ku mwaka wa kabiri ku mwaka wa gatatu Imana yakora ikidasanzwe Yesu aturengere cyane Dawidi yigeze avuga ijambo rikomera ngo ahari kurira kwararira umuntu ngo ariko mu gitondo bwa kimuntu zikavuga bivuze ngo nta kamenyero muri ubu buzima isaha n'isaha Imana yahindura ubuzima tubonye abantu bahindura amateka y'ubuzima nanjye ndimo Imana iturengere cyane Bibiliya iravuze ngo ijuru ryohereza marayika w'umusore ryohereza marayika ngo ahita ibirindura igitare kugira ngo abagore bakore akazi kabo kugira ngo nabo babashe kunezerwa kubera ko bari bafashe umwanzuro ijuru rihita ryohereza marayika ngo ahita ibirindura igitare akicaraho reka nkubwire ahantu hose uri Imana yohereze marayika w'umusore ku buzima bwawe Imana yohereze marayika ku buzima bwawe agira igitare abirindura birashoboka ko ari igitare cy'amadeni birashoboka ko ari benda kugutereza birashoboka cyane kuko mu isi dufashe igihe mu ntambara ntazagira umuntu wiyemera intambara yawe ushobora kuba atari yo ntambara yone ariko bivuze ngo intambara irahari amen ntazagira umuntu kwiyemeraho ntagahinda k'agasirimu kabaho umuntu ashobora kuba afite inzu ariko afite ikibazo cy'uko nayo benda kwiteza cyamunara undi afite ikibazo cy'uko ari mu nzu ariko akodesha buri muntu wese aba afite intambara arwana umuntu ashobora kuba afite intambara yo kuba afite ibiryo ariko muganga yaramubwiye ngo uzibeshye urye amavuta uzibeshye urye umunyu uzibeshye urye ibi n'ibi uzarara urangiye undi akaba afite intambara y'uko nta biryo afite Imana iturengere cyane ntazagira umuntu n'umwe kwiyemeraho umuntu ashobora kuba afite intambara yo kuba nta myambaro afite unafite intambara yo kuba ataberwa afite abadayimoni buriya nabyo namaze kumenya ko ari abadayimoni ni gute wambara imyenda se ukambara n'ibintu bihenze ariko ntuberwe ni abazimu ubu ugitwikiriye ukiri ahantu Imana yohereze marayika w'umusore ku buzima bwawe Imana yohereze marayika ku buzima bwawe abirindura igitare akicareho nakicaraho urakira insinzi Imana iturengere cyane ntazagira umuntu n'umwe kwiyemeraho umuntu ashobora kuba afite intambara yigiye akakwemera ngo njye ndumva norohewe ariko byanze bikunze nta muntu uri muri iyi si adafite ikintu kimugoye buri muntu wese agira agahondesho ke buri muntu wese agira ikimubabaje buri muntu wese agira urugamba arwana umwe ashobora kuba arwana no kuba atarashaka undi akarwana no kuba barara bamuniga izo zose ni intambara umwe ararwana no kuba nyine nta rubyara afite undi ari kurwana n'uko rufite ariko yabuze icyo aruha Imana iturengere cyane nta gahinda k'agasirimu kabaho ntazagira umuntu kwiyemeraho buri muntu wese hano mu isi afashe igihe mu ntambara hari n'ababyirengagiza bakidoroga kugira ngo bajye furi ngo bajye horo kugira ngo nyine batiyumvisha ko ibyo bintu biri kuba ariko reka nkubwire biba biri kuba ntago kujya ibinya byatuma nyine atagusohora mu nzu ntago kujya ibinya byatuma umugore atahukana ntago kujya ibinya byatuma umugabo ataguca inyuma byose ni furi izo ni furi Yesu adatabayiza ngo izaba ari furi
Mani turengere cyane nta gahinda kagasirimu kabaho nyamara n'ukuri Imana yohereze marayika ku buzima bwawe abirindura igitara cy'amadeni acicareho Mani turengere cyane Imana yohereze marayika w'umusore Yesu yohereze ijuru ryohereze marayika abirindura igitara cyo kutemerwa aho washatse ha hanyuma naraheza acicareho Imana iguhereze kwemerwa Mani turengere cyane Imana yohereze marayika abirindura igitara cyo bikibihombo ushaka kubucuruza ariko uhomba Imana yohereze cyambwira abantu ijuru ritataba undi muntu wabyitambikamo abantu bose bajya barwana ariko bakagira imbaraga zabo zirangirira ariko reka nirongere nkwibutse ko ahantu imbaraga zawe zirangirira ni hisi imana zitangirira mane turengere cyane abagore bakiri kwibaza ukuntu biri bugende bakiri kwibaza ukuntu bibaza ku rugendo bamaze gukora bibaza ku kuntu basize wenda abana bibaza ukuntu basize ibiki basize imiryango bibaza ukuntu bafashe urugendo bakiyangaja bakaba bafashe urugendo wenda bagaca mu ishyamba cyangwa ahantu hagoye bakafata iyo initiative ijuru rikimara kubona ukuntu babaye committed rihita rimanura marayika Imana iravuga ngo nta mpamvu yo kugira ngo abantu basubireho kandi bari bagerageje Imana ishimwe cyane reka hamwe no mu byo uhagazemo hamwe n'intambara uri kurwana Imana ikurwanirire reka hamwe n'ibyo uri kwibaza Imana imanura igisubizo kamwe nibyo uri kwibaza ko bidashoboka Imana yo mwijuru kwereka ko bishoboka nasomye ijambo natangara ijambo rirambwira ngo ibidashobokera abantu ku Mana birashoboka Yesu aturengere cyane Mana yohereze marayika w'umusore aho uryamye mu bitaro ha abirindura igitare cyo kurara hasi ku gisasiro Imana ibirindura tose Mana yohereze marayika w'umusore aho uryamye ku gisasiro njya ntangazwa n'abantu tujya tujya gusura abantu kwa muganga ugasanga umuntu ari muri serum cyangwa se umuntu ari muri bomboni cyangwa se ugasanga umuntu arahana amanitse akagura yambaye igisima ariko agatelefone kare hari kumva n'ijambo ry'Imana Imana yohereze marayika w'umusore ku buzima bwawe ijuru recommending marayika abirindura igitare cy'igisasiro nawe ubizukugende naratangaye umunsi umwe Yesu aca ahantu ngo aca ku kidendezi cyitwa Betesida hari y'umuntu wari umaze imyaka myinshi 38 kwikinisha ni imyaka myinshi abaje kuri 25 abaje kuri 10 ninga bose bari baratashye ariko 38 yihiritse ngo aryamye ahantu hamwe Mane turengere cyane Yesu haciye amubaza ijambo rikomeye harimo baze ngo wewe bite kuri ahangaha abandi bimeze bite ko batabawe kudatabarwa haravuga ngo ni ukuri reka ngubwire impamvu itumye ntatabarwa kidendezi igihe cyose cyihindurizaga umuntu wabaga afite umuntu we uri hafi yaramufataga aramufata akamujugunyamo ariko njye simfite unjugunyamo turashimira Imana igitanga ubutabazi turashimira Imana igitanga ubutabazi hatitawe ku bintu wagerageje ntambwira abantu ngo nizitagira imirizo nizitagira imirizo Imana izikomisazi birashoboka kuvuga ngo nta muntu n'umwe mfite wampagararaho birashoboka kuvuga ngo nta hantu ubutabazi bwava ariko ahantu utabona ko bwaturuka niho bwaturuka Imana iturengere cyane Yesu naramukunze ni umukunzi aruta bose akimara kugera kuri iki kidendezi ntabwo ikintu yakoreye Lazaro cyangwa se ikintu yakoreye kwa Yayiro hari icyo yakoreye umuntu wari umaze imyaka 38 ku kidendezi yamubwiye ijambo rikomeye aramubwira ngo birashoboka ko ndabibona ko nta muntu ufite wakujugunyamo nta miryango ufite ngo ikube hafi nta bavandimwe barahangabara utaye wakuzanye gutaye angaragenda nta muntu ufite ariko nahageze nk'umwami nahageze nk'umukozi tuza ikorera uburiri bwawe hanyuma wigendere Imana ishimwe cyane Yesu aramubwira ngo nabibonye wikuri guvunika wisobanura nabibonye turashimira Yesu utajya udusaba ibisobanuro aba bagore nta busobanuro nta busobanuro ijuru ryabatse ahubwo ijuru ryitegereje ko babaye committed barangije ijuru ritaryohereza marayika wihuse Imana yohereze marayika ku buzima bwawe Imana yohereze marayika ku buzima bwawe kuri urwo rubanza ugiye kuburana Imana yohereze marayika ku buzima bwawe ku baturanyi baguhagurukiye Imana yohereze marayika ku buzima bwawe abirindura igitare cy'amagambo hanyuma naza cicareho natunguwe n'abantu bihakazi tutakabahaye ubu tugira abanyamakuru ngo bikorera mbese baraho ngo ntibahembwa baraho gusa ibihembo byabo biba mu byo baba bakoze nuna akakuvuga kuva ku munsi wa mbere akakwicaraho ntakuzi akatangira agahimba inkuru uriya ubona buriya buriya nta hantu mwahuriye nta hantu muziranye reka mbabwire ngo umwami mukora azabahemba buri muntu wese umwami akorera ni uzamuhemba Imana iturengere cyane nari nkwifurije ngo Imana yohereze marayika ku buzima bwawe abirindura igitare acicareho igitare gitumye utabona akazi Imana yohereze marayika igitare gitumye uba mu kazi ugataha buri munsi ukimwaro kimwe ukora akazi cya kabiri ugahindura akazi cya gatatu mu kwezi ukaba ukoze nk'utuzi tune icyo ni igisuzuguro Imana yohereze marayika w'umusore ku buzima bwawe abirindura igitare turashimira Imana nigize mbwira abantu umunsi umwe nabwa ngo mu ijuru nawe ubizumve mu ijuru ijuru ririhagije
ijuru rifite ingabo zihagije ukubona igisirikare kiba cyubatse muri leta ahantu runaka mu bihugu n'ijuru rifite ingabo imana yitwa nyiringabo zose data wa twese yitwa nyiringabo nta rugamba na rumwe atarwana ijuru ryohereze marayika w'ubusore ijuru ryohereze marayika ku buzima bwawe habirindura igitare cy'abarozi ku buzima bwawe hacicara hejuru imbaraga z'abarozi imana zitesha agaciro ndikumva ijuru rifite gahunda yo kohereza marayika w'umusore ndavuga umusore kubera ko ntangwagwane yari kubirindura kiriya gitare byanga bikunda ijuru ryohereje marayika ufite imbaraga marayika w'intambara turashimira imana umunsi umwe daniyeli afata iminsi 21 ari gusenga imana asenga imana arabohoza afata ibihara asenga hajya imbere y'imana arasenga ku munsi wa mbere imana irasubiza ariko amara iminsi yose agitegereje ibisubizo kandi ijuru ryarohereje ibisubizo ndashimira imana ijuru rimaze kubona ko daniyeli atagangariye mu masengesho imana ihita ifata marayika witwa Mikayeli w'intambara ahita imubwira ngo manuka genda urwane inkundura ariko Daniyeli abona ibisubizo by'ibyo yasengeye Imana ishimwe Daniyeli akiri gusenga marayika w'Imana aramanuka aramubwira ngo humura Daniyeli ijuru ryamvise gusenga kwawe kwarumvishwe nicyo gitumye noherejwe Imana ishimwe Daniyeli abona ibisubizo by'ibyo yasengeye Imana yo mu ijuru habwe icyubahiro reka Imana yohereze marayika ku buzima bwawe marayika kurwanira inkundura harwana inkundura wampare ijuru rirwana inkundura wampare ijuru rirwana inkundura urye ijuru rirwana inkundura abana bige ijuru rirwana inkundura umugabo agaruke reka marayika w'Imana amanuke ku buzima bwawe abirindura igitare hacicara hejuru Imana yo mu ijuru ibaha umugisha njya nkunda ijambo ry'Imana nagiye njyanezerwa nk'igihe mba ndi kuvuga ibi bintu iri jambo ndarikunda ntagiye njyanezerwa mu mutima nk'igihe mba numva mpawe imbaraga zo kuvuga Imana ishimwe kubera ko yabugeze avuga ijambo rikomeye aravuga ngo umwuka w'Imana niwo wandemye umwuka w'Uwiteka niwo wandemye ngo kandi guhumeka kwishobora byose niko kumbeshejeho reka iri jambo rikubesheho reka iri jambo rigera ahantu ritegeke yifuze birabasha yategeka bigakomera reka iri jambo rigukorere ijuru ryohereze marayika ku buzima bwawe abirindura igitara cyicareho nkaswa n'abantu umuntu akaba mu gisuzuguriro hakaba mu gisuzuguriro umwana wa mbere akaba afite se wa kabiri akaba afite se wa gatatu nawe akaba afite se ugasanga ufite abana nka batanu buri mwana afite se kandi nabo batanabemera icyo ni igisuzuguriro Imana yohereze marayika ku buzima bwawe habirindura igitare Imana ishyira ubuzima bwawe ku murongo Imana ibuhereze ishusho ndashimira Imana bashimira Imana igitanga ubuzima bufite ishusho twagiye tubaho mu buzima abantu babona tugiye gupfa twatambuka bakabona turashize twagende bakabona turarangiye twavuga bati uriya n'umwuka wa nyuma bakatubarira amasaha ko birangiye ariko ijuru ryohereza marayika ku buzima bwacu arangije arwana inkundura Imana itwunamuraho abantu ubu tujya turwana intambara twiha ndavuga ngo iki subu hari intambara umuntu arwana kuko ari ijuru ryayemeye ko ayirwana ariko hari intambara turwana kuko abantu baduhagurukiye Imana yohereze marayika w'umusore ku buzima bwawe akurwanira inkundura cyambwira abantu ngo babitangaje umuntu akaba atazi n'igicuncu akaba atazi n'umuravumba akaba atazi n'umuti w'indwara n'imwe ariko ugasanga afite igisuzuguriro ahaciye hose bamwita umurozi ahaciye hose bamwita udashobotse Imana yohereze marayika ku buzima bwawe akurwanira intambara nini n'intoya ubanza ntavuze nabi burya n'utwaye imodoka akeneye marayika w'umusore n'utwara imodoka akeneye marayika uza akabirindura igitare cy'impanuka ubu dufite abantu babaye bafite imyuka umuntu agakora impanuka y'igare agakora iya moto agakora ukabona umwuka w'impanuka uri kumuca si ubu ndabyita ngo iki ahantu hose niyo adatwaye akabona barenda kumugonga ni umwuka w'impanuka Imana yohereze marayika abirindura igitare cy'iyo myuka biravuga ngo kuko tudakirana n'abafite inyama n'amaraso ahubwo dukirane n'abatware bategeka iyi si n'imyuka iri ahantu ho mu kirere niko Pawulo yavuze Imana yohereze marayika akurwanira intambara nini n'intoya turashimira Imana kabiri haravuze turi muri Matayo 28 ku murongo wa kabiri ngo habaho igishyitsi cyinshi kuko marayika w'umwami Imana yari amanutse avuye mu ijuru abirindira igitare acyicaraho ntihaze marayika uturutse iwanyu mu muryango ntihaze marayika uturutse mu kazi ukoramo ntihaze marayika uturutse aho washatse ahubwo haze marayika uturutse mu ijuru woherejwe n'ijuru cyangwa ntangazwa n'abantu buriya abantu turatangaje
nuno nikiremwa gitangaje cyane mane taturwaniriye byaba hatari ariko imujuru ryo hereze marayika abirindura igitara cyicareho Yesu akurengera ahantu hose uri ugikanze ukumvira ijambo wakira ubuhanuzi uvuga ngo nakire marayika ku buzima bwanje nakire marayika ku buzima bwanje uvuga ngo nakire marayika ku buzima bwanje uza kuza guhesha diplome yanjye agaciro nakire marayika ku buzima bwanje uza kuza kumesha akazi nakire marayika ku buzima bwanje uza kuza kutuma ntambuka ahantu najye nkemerwa nakire marayika uze kuza kuvuga ngo nakire marayika ku buzima tugiye gusenga imana tugiye kwinginga imana njye amabwira ngo nta mpamvu yo gutinda iyo umuntu atinze mu kibuga arahagwa nta mpamvu yo gutinda ahubwo imana itebuke ku buzima bwawe natinda nkubwira ariko ijuru ntirize ariko reka nihute kugira ngo ijuru rize rishyigikirire ijambo kugira ngo ijuru ijambo rigukorere imana ishimwe Mariya Magdalena na Mariya wundi ngo bari ahantu bicaye cyangwa se bahagaze bari kwibaza ikintu kigiye gukurikiraho bari kubazanya bati none ko twari twitabye umuhamagaro ko twari twumviye ko twari tuje kubwa umuhate ko twari tuje kubwa ishyaka ninde uri buze kuza kutubirandurira iki gitare biraza kuza kugenda gute ese aya mavuta turayasubizayo ko ari igiciro cyinshi ese turayasubiza kuba kukuba yaduhaye ese biragenda gute bakiri kwibaza nta gisubizo bari kubona aho ngaho bakiri kwibaza biravuze ngo ijuru ryohereza marayika ndafashijwe mana ukiri kwifasha ukiri kwibaza uburyo ugiye gufasha impfubye ukiri gutekereza uburyo washyigikira abapfakazi ukiri gutekereza ukuntu washyigikira indushye ijuru rimanure marayika haze abirindura igitare ubona uburyo imana ishyigikira icyo kintu kiri muri wowe Yesu akurengere cyane Yesu yigize avuga ijambo ryiza aravuga ngo idini itaryarya nifashe impfubyi n'abapfakazi ibi byose twirirwamo bizashira nta dini nimwe izazamuka idini rizasigara hano cyabwira abantu ngo idini ni nka mine wizirika ku idini rikaguturikana mbonye abantu biziritse ku idini imana nyanjye bameze nk'abafarisayo bambaye amategeko inyuma pincyarya umuntu akakubwira ati iwacu bigenda gutya undi ati iwacu dutega agatambaro undi ati twebwe iwacu twiziriza isabato undi ati twebwe iwacu dufata ibitabo tukajya kubwiriza ku mihanda undi ati twebwe iwacu twambaza Bikira Mariya buri muntu wese afite imyumvire n'imiyizerereye ariko reka nkubwire va ku giti nta dini nimwe izazamuka ahubwo Yesu yavuze ryiza aravuga ngo ningenzira n'ukuri n'ubugingo ucunge neza ukuntu ubanye n'imana kuko sinaguhereza ntabwo nagenda ntakubwiye iki kintu ntabwo nagureka ucunge neza ukuntu ubanye n'imana usabe Yesu ko akuganza usabe imbaraga z'imana ko zikuganza rikubashishe gukora ijuru rikubashishe gukora ibyananiye abandi tanyeri yavuze neza aravuga ngo abantu bazi imana yo bazakomera nibamara gukomera bakora iby'ubutwari ntabwo ari abantu bacengewe n'amahame y'idini babamo ahubwo ni abantu bamenye neza imana abantu bana ntabwo ari abantu bavuze imana cyane ahubwo ni abantu bayimenye Yesu yigeze avuga ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye imana ishimwe ijuru ryohereze marayika akubashije gukiranuka abirindura igitare cy'ibyaha dufite abantu bakora ibyaha batabishatse naratangaye umuntu akabyuka akajya ahantu gusa akavayo yibye kubera ko hari akageso kamubaho ko gukorakora umuntu akabyuka akajya ahantu akavayo asambanye kubera iki hari umwuka naratangaye abantu bajya mu muhuro bakasambana bana nyagasani abantu bajya mu mapati mu mabidizi ibibazo bikavuka asambanye n'umuntu atazi ntibateretanye bahuriye aho iyo ni imyuka ijuru ryohereze marayika abirindura igitare acyicareho mana nawe kubuhora ubuhoke nk'abandi ujye ugenda uvuga uti mwami Yesu warakoze ujye ugenda uvuga uti ntacyo bintwaye mukiza nzagutegereza nuje tugiye gusenga imana ariko hamwe n'ikikugoye hamwe n'ikikuruhije uhawe impapuro nyinshi mu kazi barakumenasa buri munsi imana yohereze marayika abirindura igitare cyo kutemerwa akibirindura cyicareho heyo marayika yicaye ku gitare insinzi iraboneka marayika yicaye kuri iki gitare ndafashijwe mana yanjye ndafashijwe n'ukuri kwiyamamagaye bantu bagore bahita bumva ijwi babona uburyo binjiramo imana ishimwe ndafashijwe mbaye nsubikiye ahangaza hagaruka mbivugeho ijuru iyo ryohereje marayika akabirindura igitare wakira ihumure ijuru iyo ryohereje marayika akabirindura igitare wakira ineza ijuru iyo ryohereje marayika dufite abantu batajya bahabwa
runakabaho ategereza wamuha basinga muhe n'igiceri kijana buri yuzi ko gutanga bihesha umugisha nako kwakira bihesha umugisha I mean gutanga bihesha umugisha kuruta kwakira ariko nura muntu wakiriye burya nawe wabonye umugisha Imana ishimwe cyane Imana yohereze marayika birindura igitare akicareho reka nkubwire ushobora kuba navuze gutya nkuko Imana akagusura akakwereka hano cyane marayika ku buzima bwawe reka nkwinginge Imana yo mwijuri kurebe neza hanyuma ijuru ryohereze marayika yesa kurengere cyane reka dusenge Imana reka twinginge Imana byose bishobokera uwizeye niba wumvise ukeneye marayika ku buzima bwawe kabirindura igitare reka nkubwire ngo be kugutereza cyamunara reka nkubwire ngo wehe gukinga ayo mangazini ngo usubire kwisuka reka nkwingingira Imana kugira ngo udakinga kuko abantu biteze ko wakinga ugasubira hasi abantu biteze ko wakinga ugasubira mu buzima bwo mu rugo ariko Imana yavuze ko iguhaye icyo gukora ninagihagarareho ijuru ryohereze marayika ku buzima bwawe ahantu wari gusebera ntuhasebere kubera ko ijuru ryohereje marayika ahantu wari usuzugurikire ntuhasuzugurikire ndio bavuze ngo no more worries Imana yamwijiri kugire neza utabarwe nawe uririmba indirimbo z'abanesheje Imana yamwijiri kugire neza reka tuzamukane mu isengesho njyankunda kukubaza ngo ese wowe unkurikiye Yesu n'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ese ubuzima bwawe wamaze kubuha Yesu ese wamaze kubwegurira Yesu Yesu n'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe niba igisubiza ari oya nyandikira nkubwire ikintu dukora hanyuma n'ukuri nawe wakire Yesu n'umwami n'umukiza ahuri hose ngusengera Imana n'ukuri uteka azajyana abakijijwe n'ubu butabazi twirwa tubabwira Yesu akenera tera hagarara hagakora ntagapfa gukorera ahantu hose bisaba kutegura umutima wawe akakubera umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe nawe marayika kabirindura igitare bavuga abagore babonye ubutabazi nuko bari inshuti za Yesu bari barabanye na Yesu bari bafite ukuntu bamukundaga nawe ijuru rikwakire cyakiriho umutima wifuje Imana hanyuma Imana ikwiyereke turagushimiye kuko uri Imana y'amahoro turagushimiye kuko ukiranukira guca imanza zitabera hari umuntu wumvishe ijambo yumva akeneye ubutabazi yumva akeneye marayika ku buzima bwe reka ijuru ryururutse marayika ha marayika ubohora marayika uca inzingo marayika utabara abatwite marayika utabara ingumba marayika yururuke abirindura ibitare turagushimiye kuko ari wenyine utabara kandi utabara utabarukana insinzi n'ubu n'utabare n'uyumvishe ijambo kandi urengere buri muntu wese uko agukeneye utabara igihugu cyacu wohereze marayika w'umusore wohereze marayika abirindura igitara cyicareho turagushimiye kuko uri Imana mva gusenga iteka iyo dusenze hari igihe udukorera tutanasenze ariko iyo dufashe igihe tukazamuka mu isengesho ndabizi ko ujya ubasha kubiha agaciro kubera ko ari we mwingenzi mukuru reka turengere kandi tugire neza uyu muntu wari ukurikije ijambo ndamusengeye kugira ngo ahabwe umugisha nawe warutwaye indwara abaganga baramubwiye ngo ntibishoboka reka wereze marayika birindura igitara cyicareho yakire ko bishoboka atahajya mu rugo muremere ishimwe kuko waje ngo zibone ubugingo kandi bwinshi turagushime kuko mvishe gusenga kwacu izina ryawe nirihabwe icyo mu izina rya Yesu amen shalom shalom ufashijwe n'ijambo utanga link kohereza link ku nshuti zawe ukamfasha kuvuga udonga gutangaza ubutumwa cyangwa se ukamfasha ivuga butumwa biroroshye fata iyo link uyohereze nk'abantu bangahe yesa guha umugisha hanyuma nsoje nkubwira ngo reka ijuru ryohereze marayika ku buzima bwawe abirindura igitara cyicareho yesa baho umugisha kandi abagirire neza shalom shalom turabakunda amen